Nseka nawe, ha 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 ha, kuri make yawe. Hallelujah. Hano inspiration yavuyemo aha. Amashyi cyane kuri Gakara, ladies and gentlemen. Gakara ni umuntu w'umugabo. Hari gahunda yo kwitukuza ufite? Hari gahunda yo kwitukuza ufite? Yo kwitukuza? Nusohora indi ndirimbo ya kabiri uzampamagare. Mwite harya indirimbo ikeneye ibiki ngo manze nitangemo bimwe mu ndirimbo. Mwemereye igitero cya kabiri. Nseka nawe, kuri make yawe. Nseka nawe, kuri make yawe. Niba ufite chérie yagukatiye, mise nabikeye kubwo nicyo mwapfuye. Ntibikagutungure mwigaruriye turimo guseka, wibaza uko twahuye. Niho couple nyinshi zinahurira kubera kutabizi, dore usigaye urira. Ntibihenze, ntibisaba budget, ku bijyanye n'igiciro ni nko kugura buje. Niba uri guteretana n'umubebe wawe, muzane imituku ibiri muri babiri. Ayayaya, seka nawe, hahaha, kuri make yawe. Gen-Z Comedy, umushinga washinzwe na Merci ya awukora ari sérieux byo kandi ari blague, kuko arabasetsa ni muri buhage. Enda ngwino ugorore imbavu, mbere yo kuhagera ndagusaba urya uhage. Hayayaya, seka nawe, hahaha, kuri make yawe. Hayayaya, seka nawe, hahaha. Mama yeye, je suis Gakara, Gakara kadakabukirwa, gakaraba rimwe ku mwaka yeye, kagasusurutsa abajeni nubwo mbona batari kugaha tip. We sana cash, yes, n'uyu mwuka uragurwa, ndumva nsigaranye nk'uwa desa. Nimuterateranye ngurundi, ndumva ngiye kuba down. Hayayaya, ayiwe, hayaya, mwukabyara mwe, haha, mwemeye ko mpfa. Gen-Z Comedy, umushinga washinzwe na Merci ya awukora ari sérieux byo kandi ari blague, kuko arabasetsa ni muri buhage. Enda ngwino ugorore imbavu, mbere yo kuhagera ndagusaba urya uhage. Hayayaya, seka nawe, hahaha, kuri make yawe. Hayayaya, seka nawe, hahaha. Merci, merci, thank you si kuduha show. Iyo ngiye kuburara yeye, nsigaranye udufaranga duke, mpitamo kugaburira amaso, bugacya nkakomerezaho haso heye. Abakomediye bategureye maze twisekere, iminsi yo kubaho yiyongereye. Uko niko kuramba, wagurisha n'ishyamba. Bigaragara ko bikoranwa umutima utuje mu ngeri zose, habe n'umwe twaheje. Ayayaya, seka nawe, hahahaha, kuri make yawe. Ayayaya, seka nawe, hahahaha, kuri make yawe. Gen-Z Comedy, umushinga washinzwe na Merci ya awukora ari sérieux byo kandi ari blague, kuko arabasetsa ni muri buhage. Enda ngwino ugorore imbavu, mbere yo kuhagera ndagusaba urya uhage. Hayayaya, seka nawe, hahaha, kuri make yawe. Hayayaya.